ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni impitagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku ubwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza shuti mukundwa uteze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro ivugira i kigali kuri fm ijana na gatandatu n'ibice bine reka ngo si mvuga nti ubuntu n'amahoro biva ku mana wa twese ni ku umwami wanjye yesu christobibane nawe uyu ni umwanya w'ikiganiro ibyiringiro by'umugisha uwo ushize twasoje insanganyamatsiko ivuga ngo intumwa cumi n'ebyiri uyu munsi tugiye gutangira indi nsanganyamatsiko nshya ariko nanone tukaba dukomeje mu butumwa bwiza uko bwanditswe na cyangwa se ivangiri yanditswe n'amatayo mu gice cya cumi ni mu nsanganyamatsiko nshya ivuga ngo uburyo intumwa zizarenganywa uwo muri kumwe mu kiganiro ni Eric ruhangara mbere yuko dutangira iki kiganiro cyacu reka ngo usabe tubanze twifatanye muri iri sengesho wera mwanya ishobora byose mani ikomeye izina ryawe ryubahwe turagushimye cyane yuko uyu munsi wabanye natwe tugushima yuko uduhaye umwanya wo kuganira ku ijambo ryawe tugiye kureba uburyo intumwa zawe zagiye zihura n'akarengane turagusaba kugira ngo tugire icyo twigira ku mateka yazo tumenye uko dukwiriye kwitwara ndetse n'uko tuzitwara mu bihe biri imbere tubisabye mu izina rya yesu amen Yesu

ni radiyo ijwe ry'ibyiringiro efem ijana na gatandatu n'ibice bine ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha naho icyo tuganiraho ni uburyo intumwa zizarenganywa turasoma muri matayo mu gice cya cumi duhereye ku murongo wa cumi na gatandatu aya akaba ari amagambo yavuzwe na yesu ati dore mbatumye muri nk'intama hagati y’amasega ni uko mugira ubwenge nk'inzoka kandi muzabe nk’inuma mutagira amahugurwa ese yashakaga kuvuga iki ubwo amaze guha abigishwa be abigishwabecumi n'ababiri impanuro zijyanye n'uburyo bagombaga kwitwara mu murimo w'ivugabutumwa wari ubategereje yasin noneho yahise akomereza ku bibazo rusange ni uko atanga na none impanuro zireba abakozi be bo mu bihe by'imperuka ni ukuvuga muri ibi bihe turimo mu kuvuga ati dore mbatumye nk'intama kuri yashakaga kuvuga ko abakozi be bakwiye kugaragaza imico imwe n'imwe isa n'iranga intama cyane cyane imico y'ubugwa mu mibanire yabo n'abandi naho mu kubabwira ko bagomba kugira ubwenge nk'inzoka yari ku ukuntu inzoka igira amakenga, ikabanza igashishoza iyo ushaka gusigira umuntu ngo imurume cyangwa se ishaka kugira icyo ifata irabanza ikihisha ikareba niba nta ngorane iri buhure nayo maze ikabona gusingira ikoresheje umwanya muto yesu rero yashakaga kuvuga ko abakora umurimo w'ivugabutumwa bagomba kujya bitonda mu myitwarire yabo no mu buryo bahangana n'ibihe biruhije bagomba kujya bakurikiranira hafi ibikorwa by'abantu bayobowe n'imbaraga y'ikibi babazengurutse ariko bakirinda kuba bakora bimwe na bo abakora umurimo w'ivugabutumwa bagomba kujya bagira amakenga bagatahura vuba ahantu hashobora kuvuka ikibazo kandi bakaba biteguye guhita bakora umurimo wabo igihe cyose babonye uburyo bazirikana ko nyuma yaho hashobora kuvuka ingorane ntibongere kubona uburyo bwo kubwiriza ubutumwa mu yandi magambo ababwiriza ubutumwa ntibagomba kugira umwanya na muto bapfusha ubusa nubwo kaba akanya gato cyane bagomba kugakoresha niba uvuganye n'umuntu ukabona hari uburyo wamuganiriza ku ijambo ry'imana ujye uhita ubikora kuko hari igihe utazongera kumubona cyangwa se ngo ubone uburyo shuti iyo nkurikiye nubwo kirisita yabwiye abakozi be kujya bagira ubwenge nk'inzoka hari imwe mu mico yayo batagomba kwigana ahubwo bagakomeza kwigana imico myiza y'intama nubwo tugomba guhora twiteguye gusingira nk'inzoka tugomba kwirinda kugira ubugome nk’ubwayo ahubwo tukirinda amahugu nk'inuma ijambo amahugu mu rurimi rw’ikigere kibarirgise akera yose ntishatse kuvuga kutagira ubutiriganya cyangwa kutarangwa n'ikibi nubwo tugomba kubaho dukeka ko hari ikibi gishobora kutubaho nko ku inzoka ibigenza tugomba kwirinda ubugome n'ubucabiranya byayo ntabwo bikwiye rwose gukoresha amayeri mabi nko kubeshya umuntu ukamwizeza ibitangaza ngo akunde aho umuyoboke w'itorero ryawe se cyangwa aryamye cyangwa se kurwanya uwo mudahuje kwizera imico nk'iyi ntabwo ihuje rwose na ziriya mpanuro za kresto ni imico y'inzoka turakomeje tugeze ku murongo wa cumi na karindwi n'uwa cumi n'umunani ariko mwirinde abantu kuko bazabagambanira mu nkiko kandi bazabakubitira mu masinagogi bazabashyira abatware n'abami babamura muzaba abo guhamya imbere yabo n'imbere y’abapagani nyuma yo kubwira abakora umurimo we uburyo bakwiriye kujya bagira amakenga nk'inzoka kandi bakirinda amahugu nk'inuma kirisita yakomeje ababwira akaga kabategereje mu bihe biri imbere ndetse n'uburyo bakwiriye kuzabyitwaramo uba ukora umurimo wa kirisito agomba kwirinda abantu Bariya ahantu kirisita yavugaga ni abantu batayobowe Mwuka wera mu mitekerereze yabo kuko abantu nk'abo byoroshye kuba bashyira mu bikorwa ibyo satana basaba gukora nk'uko kirisita akomeza bivuga abantu batayobowe na Mwuka wera bazagambanira abakozi be mu nkiko ku gihe cye habagaho inkiko ntoya zitwaga sanedre zabaga zigizwe n'abacamanza bagera kuri makumyabiri na batatu ni ukuvuga buri rukiko izi nkiko zabonekaga hirya no hino mu duce twose abayuda babaga batuyemo uretse mu mujyi wa yosiremo kuko ariho hateraniraga urukiko rukuru rwa kiuda rwari ruzwi nka sanedre nini cyangwa se sanedre nkuru mu kuvuga ati bazabakubitira mu masinagogi kristo yari akomoje ku bihano byo gukubitwa byajyaga bitangirwa mu nsengero ntoya arizo zira sinagogi zo mu duce dutandukanye tw'ibuyuda ya bihano byo gukubita abantu byajyaga bishyirwa mu bikorwa n'abadiyakoni zirankoni zikaba zari zarashyizweho n'amategeko ya mose nk'uko tubisoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri mu giice cya makumyabiri na gatanu umurongo wa mbere kugeza uwa gatatu nk'uko ariya mategeko abivuga iyi gihano cyo gukubitwa nticyarenzaga umubare w'inkoni mirongo ine ariko byari bimenyerewe ko uwabaga yahanishijwe gukubitwa yakubitwaga inkoni zitarenga mirongo itatu n'icyenda maze ya nyuma bakayihorera nk'uburyo bwo kwerekana imbabazi mu rwandiko rwa kabiri pawuro yandikiye abakorino mu giice cya cumi na kimwe umurongo wa makumyabiri na kane avuga ko nawe yakubiswe ziriya nkoni mirongo itatu n'icyenda ibihe bitanu bitandukanye turamutse tuziteranyije turasanga pawulo yarakubiswe inkoni zigera ku ijana zi na mirongo cenda n'eshanu zose hamwe shuti mukundwa kristo kandi yamenyesheje hakiri kare abakozi be ko bazagenda bahamagarwa kwisobanura imbere y'abatware n'abahami mu myaka ya mbere y'itorero rya gikristo hagiye habaho abatware nka pilato akabaho witwa feliki cyangwa se felix habayeho uwitwa fesito cyangwa se fesitisi habaho na gariyo bagiye bacira imanza abakirisito babaga barezwe guteza imivurungano no kwigomeka ku butegetsi bw'abaroma abakozi ba kirisito bagiye bahagarara imbere y'abami batandukanye ngo bisobanure muri abo bami harimo nka herode antipasi cyangwa se antipa herode agripa wa mbere Umwami Nero ndetse na domisiyano b'abaroma ntabwo kirisito yigeze avuga ko igihe cyose umukirisito ajyanywe imbere y'urukiko aba ahowe izina rye niba umuntu ajyanywe mu rukiko kubera amahugu, cyangwa akekwaho ibikorwa bidafite aho bihuriye n'umurimo w'imana ntabwo akwiriye kuvuga ngo mpowe kirisito cyangwa se mpowe imana imana yagiye yemera ko abakozi bayo bajya kuburanira imbere y’abatware n'abami kugira ngo babone uburyo bwo guhamya kirisito ku bantu bo mu nzego zo hejuru bariya bategetsi ntibari bubone ubundi buryo bwo kumenya ukuri iyo bitaza kuba ngombwa ko kubera inshingano zabo batega amatwi abahamya ba kirisito mu karengane kacu no mu bibazo byacu hari icyiza kivamo dukwiye guhamya kirisito n'igihe turi mu kaga reka twikomereza kadusome umurongo wa cumi n'icyenda n'umurongo wa makumyabiri ariko niba bagambanira ntimuzahagarike umutima uko muzavuga cyangwa ibyo muzavuga kuko muzabibwirwa muri uwo mwanya kuko atari mwe muzaba muvuga ahubwo ari umwuka wa so uzabavugisha mu kuvuga ati ntimuzahagarike umutima wuko muzavuga ntabwo kirisito yari arimo ashyigikira abakirisito batajya baha agaciro kwiga ijambo ry'imana kuko nkuko petero abivuga buri mukristo wese agomba iteka guhora yiteguye gusubiza umuntu wese umubajije impamvu z'ibyiringiro afite tubisoma mu rwandiko rwa mbere rwa Petero mu gihumbi cya gatatu wa cumi na gatanu tugomba gukorera imana dukiranuka umunsi ku munsi tudahangayikishwa no gutekereza ibishobora kuzaba ejo dukwiye kwiringira ko imana izatubashisha guhangana n'ibibazo igihe bizaba bivutse ariko kandi tugomba guharira umwanya uhagije kwiga ubushake bw'imana bw'ay'ishuri kugira ngo tubashe kwitegura ikintu cyose gishobora kuba cyatubaho ntabwo dukwiriye kwiyicarira rwose ngo imana ngo umwuka w'imana aduteremo ibyanditswe mu ijambo ry'imana hari abantu benshi bajya bagira ubwoba bw'uburyo bazisobanura ku kibazo runaka maze ugasanga batangiye gucura hakiri kare ikinyombe bazavuga kandi bitwa ko ari abakristo dukwiye kuzirikana ko iyo bibaye ngombwa ko umukozi wa kirisito yisobanura umwuka w'imana amuha icyo avuga uwo mwanya nubwo yatungurwa ntashobora kubura icyo kuvuga gikwiye mu kuvuga ati kuko atari mwe muzaba muvuga yesu yashakaga kubwira abakozi be ko badakwiriye kwibagirwa ko iyo bavuga baba bavuga nk'abamuhagarariye cyangwa se nk'abambasaderi be kubw'ibyo rero ntibagomba na rimwe gushyira imbere ibitekerezo byabo bitwaje kumuvugira iyo bakoze batyo icyo gihe baba bagiye mu kiciro cy'abahanuzi b'ibinyoma muri yisi hari abantu benshi bita abakozi b'imana ariko mu by'ukuri bagamije kwishakira inyungu zabo hari abantu bitwa ko bavuga ubutumwa bwa kristo nyamara wakurikira neza ugasanga barigisha inyigisho zabo bwite n'imyitwarire yabo bidahuje n'ukuri kwa bibiliya aho kubwira abantu kuri babwira abantu ibyo bifuza kumva gusa bababwira ibihuje n'irari ryabo aho kubwiriza abantu ko bakwiriye kureka ibibi bakora ndetse babamenyesha akaga kari imbere bababwira ubutumwa bwiza bw'iterambere bakabizeza ahazaza heza bakabizeza ko bagiye guhindurirwa amateka n'ibindi umukozi wa kirisito uri kumuvugira akwiriye kuvuga ibiri muri bibiriya gusa nta kindi kitari bibiriya reka twumve umurongo wa makumyabiri n'umwe ndetse n'uwa makumyabiri na kabiri. umuvandimwe azagambanira mwene se ngo yicwe na se w'umwana azamugambanira n'abana bazagomera ababyeyi ngo babicishe muzangwa n'abantu bose babahora izina rya nge ariko uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa uko bishoboka kose umukristo agomba kubana amahoro n'abantu bose kandi akagira umuhati uvuye ku mutima wo kutabana amahoro gusa n'abagize umuryango we ahubwo akanabazanira kirisito tubisoma mu rwandiko rwa mbere rw'abakurindo mu gice cya karindwi umurongo wa cumi na gatatu kugeza uwa cumi na gatandatu mu kubwira abakora umurimo we ngo muzangwa n'abantu bose kirisito yashakaga kuvuga ko abantu babaho ubuzima buhamya ububasha bwe ndetse buhamya ukuri k’ubutumwa bwiza akenshi bahura n'urwango ariko bagomba kwirinda kuba nabo bagirira urwango ababanga nk'uko paul nawe yabivuze abashaka kujya bubaha imana bose bari muri Yesu bazarenganywa aya magambo yabwiye timoteo mu rwandiko rwa kabiri yamwandikiye mu gice cya gatatu murongo cumi na kabiri impamvu yaruriyeho urwango na kare yakarengane nuko abakora imirimo mibi iyo barebye imibereho y'ubaha imana abahagarariye kirisito babaho bumva ibaciriye urubanza abantu babaho imibereho inyuranye n'amahame basanzwe bazi neza ko atunganye akenshi birinda kwifatanya n'abafite imico iboneye umuntu ubaho imibereho itunganye umuntu ukora ibitunganye, akirinda ibidaciye mu nzira zemewe n'amategeko ntabwo akenshi akundwa n'abantu bamunzwe n'ibibi cyangwa se abamunzwe na ruswa imibereho ye ibacira urubanza maze bigatuma bamugirira urwangu shuti wowe nkurikiye uko urwango abantu bagufitiye rwaba rungana kose uko akarengane umukristo akorerwa kabaka ngana kose agomba kwihangana akageza imperuka biramenyerewe ko iyo umuntu avuye mu irushanwa ataragera ku musozo waryo adashobora gutegereza guhabwa igihembo kwinjira mu irushanwa no kurigumamo byose ni ngombwa kugira ngo umuntu abashe kuba yaritsindira ntabwo gutangirira mu nzira ya gikristo gusa bihagije tugomba no kuyigumamo kugeza ubwo kristo azaba agarutse ntabwo kuba warigeze ugira kwihangana igihe kimwe bihagije ugomba kugira kwihangana igihe cyose uwihangana akageza imperuka niwe uzakizwa niko kristo yavuze turakomeje mu kiganiro cyacu ndakwibutsa ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo uburyo intumwa zizarenganywa tugeze ku murongo wa makumyabiri na gatatu niba barenganiriza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya isirahire umwana w'umuntu ataraza mbese aha yose yashakaga kuvuga iki mu bihe bimwe guhunga bigaragaza ubugwari ariko mu bindi bihe bigaragaza kwirinda akaga inama kirisita yahaye abakozi be ni uko igihe bahuye n'inzitizi zibabuza gukomeza umurimo w'ivugabutumwa mu gace runaka bagomba kwihutira kujya ahandi biringiye ko bashobora kuhabona uwiteguye kubatega amatwi ntacyo bimaze kwemera kurenganywa ku busa nk'aho hari icyo byongerera umuntu mu bitabo byo mu ijoro mu murimo we w'ivugabutumwa kirisita yagiye ashyira mu bikorwa ririya hame ryo guhunga yagiraga inama intumwa ze cumi n'ebyiri ngo zijye zikurikiza umunsi umwe ubwo yari amaze kwamaganwa n'abagize urukiko rwa kiyuda nigeze kuvuga sanidire nyuma y'uko yari amaze gukiza umuntu wari ufite ubumuga wari ku kidendezi cy'ibetisida yesu yahise yitarura agigarireya inshuro nyinshi nyuma yaho yagiye yimuka ava i inazareti agikapeli nawo ava i igarireya ajya itironisidoni mu gihugu cya ribani y'iki gihe ava i imagdala ajya i kayisariya ya filipo ava niyudeya ajya mu mudugudu wa efurayemo ubwo abakirito Yerusalemu batangiraga gutotezwa nyuma y’urupfu rwa setefano bashyize mu bikorwa ririya hamwe ryo guhunga akarengane baratatanye bajya mu bice bitandukanye bamamaza ijambo ry'imana nk'uko tubisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya munani umurongo wa mbere kugeza uwa kane shuti mukundwa we twahuriye ku murongo w'ibyiringiro fm ijana na gatandatu n'ibice bine uyu munsi mu gusoza reka nkubwire ko igihe ugiye kubwiriza ubutumwa umuntu cyangwa abantu bakanga kubwakira ntabwo ukwiye gukomeza guta igihe ahubwo ukwiye kujya ahandi bashobora kubwakira igihe uhuye n'itotezwa ahantu uri cyangwa mu kazi ukora ntabwo umuti ari ukuhaguma uhaguma ngo uhangane cyangwa se ngo ukomeze wibabarize umutima ahubwo ibyiza ni uko ukajya ahandi inama kirisito yahaye abakozi be ni uguhunga akarengane ntabwo ari uguhangana n'ababarenganya mu kuvuga ati ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose ya isirahire umwana w'umuntu ataraza ntabwo kirisito yari arimo avuga imijyi ya isirahire nk'igihugu ahubwo yari arimo avuga abaturage bose ba isirahire mu buryo bwagutse kandi yari arimo aganisha ku bakirisito bose ashaka kumvikanisha ko hazahora hari ahantu hashya ho kujya kubwiriza ubutumwa ndetse hari n'abandi bantu biteguye kubwakira kugeza ubwo buzigishwa mu isi yose mu ivugabutumwa rero nta mpamvu yo gutsimbarara ahantu hamwe kuko isi iragutse cyane kandi bugomba kugera ku bayituye bose mbere y'uko imperuka iza ikiganiro cyacu n'ahangaha tugisoreje naho ubutaha mu yindi nsanganyamatsiko wari kumwe na Eric ruhangara mu gihe nsoza ndagusabira ngo imana yanjye ibane nawe imana y'amahoro iguha amahoro kandi ikurinde igukundishe iri jambo twaganiriye kandi zongere inaduhuze n'ubutaha ndabigusabira mu izina rya yesu amen ibyiringiro mu buzima bwawe hari ibyo uzi ibyo ni impitagihe n'indagire foro igisigaye ni ahazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku ubwiza bwa Yesu kirisito ari we mpana yacu ikomeye nk'umukiza mpammera basutse tuzamugire rimwe kurira ibyiringiro by'umugisha by'umugisha by'umugisha